niba wumva ku mubano wawe ukunda kuganisha ku gukunda cyane mugenzi wawe kurusha uko wakwitaho cyangwa se nyine niba umubano wawe ugenda uguhindura igikoresho mbese kuruta uko mugenzi wawe n'ubundi yakwitaho mbese akakugaragariza urukundo niba ari uko bimeze ushobora kuba uri mu rukundo n'umuntu ufite imyitwarire ya narcissism ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu psychology for better life ni mu gice tubagezaho byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe uno munsi wa none tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kwirinda kwisanga mu mubano w'abantu bafite imyitwarire ya narcissism yingi ni imyitwarire izwi nk'ubwiyemezi aho umuntu ufite imyitwarire arango nyine no kwiyemera gukandamiza abandi ndetse no guhonyora abandi atitaye kuba aribo akumva ni uri hejuru ya bose yo gukusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist bikers ese ujya wumva ko urimo gutanga byinshi kurusha ibyo wakira ni ingenzi cyane ko watangira gusuzuma ibi bimenyetso hari ibimenyetso by'umwihariko biranga umuntu ufite narcissism mu mubano yagirana n'abandi nk'uko Dr. Lamanoff Sabrina umuhanga mu by'ubuzima bwo mutwe ndetse n'imibanire yagenda bivuga hari ibimenyetso bigaragaza umuntu ufite imyitwarire ya narcissism mbese ya myitwarire yo kwishyira hejuru kwiyemera ndetse yewe bikarangwa no guhonyora abandi cyangwa se kwirengagiza uburenganzira bw'abandi dore rero bimwe muri ibyo bimenyetso harimo gushaka gushimwa cyane ahanga uzasanga umukunzi wawe aho arashaka gushimwa bikagusaba gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo uhore umwemeza ibitekerezo bye ahanini biba bishingiye ku kwemezwa n'abandi kiri kimenyetso ni ubuzima bw'urukundo bw'inyuma gusa ese ujya wumva umubano wawe ari wa mubano ushingiye kuri bya bikorwa bigaragara gusa bijyanye no gushimisha umubiri nta kindi kintu gifatika kiri hagati yanyu muri uyu mubano wo mukunda nashobora kukubona nk'igikoresho cye kugira ngo yerekane isura nziza imbere y'abandi aho kwita cyane kuri wowe ubwawe ikindi kimenyetso ni ugutegeka ndetse no gukoresha abandi ushobora kumva urimo gukoresha amarangamutima yawe kugira ngo umunezero w'umukunzi wawe ubashe kugerwaho atitaye rero ku byifuzo byawe n'imbaraga uba wakoresheje angaha zabifata nkaho nta cyabaye kandi nta gutagize ikindi kimenyetso ni ukwiyemera nkuko nyine nabivuze umuntu ufite imyitwarire ya narcissism arangwa n'ubwiyemezi buri hejuru cyane ahandi ye watita no kuburenganzira bw'abandi cyangwa se ku bandi bari kumwe nawe angaha biyemeraho bikageza no ku rwego atangira kubahonyora cyangwa se kubakandamiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi bene uyu muntu yumva ko ari udasanzwe kandi agomba kwitabwaho cyane by'umwihariko akifuza guhora mu mibereho yo hejuru n'abantu bafite umwanya ukomeye ikindi kimenyetso ni ukutagira impuhwe uko nabivuze arangwa no guhonyora abandi atitaye kuba ari bo ushobora kenshi kubona ko adashobora kukumva cyangwa se kumva ibyifuzo byawe ashobora no kudafata mu mutwe ibyiyumviro n'amarangamutima yawe mbese ntabiha agaciro n'agase nyine gakwereke kakwitayeho uzasanga ahubwo iteka hakwitaho by'agahe gatoya iyo hari icyo agushakaho cyarangiza akinyurira inzira ye akaza gukeneye gusa ikindi kimenyetso ni ukugira ubwoba bwo kunengwa uyu muntu yihutira cyane kubona ibyo watekereza ku buryo akora ndetse n'uko wabyitwaramo kandi bene uyu muntu nyine akunze kugira isoni cyangwa se kwivumbura cyane yanenzwe bitewe n'imigirire ye busanzwe hari ingorane zo kuba mu mubano n'umuntu urangwa n'imyitwarire ya narcissism ifatwa nko kwiyemera kwirarira ndetse no gukandamiza abandi imyitwarire ya narcissism igira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bwo mu mutwe bw'umuntu kumenyekanisha agaciro kawe ndetse no guharanira ibyifuzo byawe bishobora kugorana igihe uri mu mubano n'uyu muntu kugutera kwiheba mbese uzagira kwiheba bitewe n'imigirire ndetse n'imyitwarire y'uwo muri kumwe mu rukundo kumva utitaweho nayo n'indi ngorane ikunze kugaragara muri uyu mubano ndetse ugasigara wibaza niba ibyo wumva ari ukuri cyangwa se ibyo ubona uyu muntu ashobora kukubwira amagambo nka uri umusazi mbese akakugira kwa kundi benshi bavuga ngo ni ukugukuba na zeru cyangwa se nyine akagutesha agaciro mu buryo butandukanye uzasanga ashaka kuguca intege ndetse no gutuma uguma kumwizera wenyine
ndetse yewe no gukora ibyo we yifuza. Ushobora kuba wibajije ute se noneho byagenda gute ni gute nacika uyu mubano cyangwa nabyitwara mu gute. Hari uburyo bwo kwitandukanya n'imyitwarire ya narcissism. Kuko Dr. Lamanofa n'ubundi twagendeyeho mu nyandiko ze yagiye bigaragaza, agaragaza ko hari intambwe wafata kugira ngo utagwa mu mutego w'umubano umeze gutya ku muntu ufite ino myitwarire ya narcissism. Tangira kwerekana ibyifuzo byawe, nicyo kintu kibanza. Gerageza gusobanura neza ibyifuzo byawe ndetse no kubyitaho, wibanda cyane ku byagufasha cyane kwishima mbese ukishimira umubano kandi wa mubano wubaha amarangamutima yawe. Ikintu cya kabiri, reka kwitanga cyane. Yego, nibyo ushobora kwisanisha n'umwanya urimo nk'umukunzi we, ariko nanone ni ingenzi cyane gusobanukirwa ko atari wowe ukwiye gukemura ibibazo by'umukunzi wawe iteka mu gihe wewe ntacyo akora. Kora kandi byawe, uce ukubiri n'umubano niba byarananiranye ko yakumva ndetse yewe ngaguha agaciro kawe. Angaha ni byiza kugerageza kwigira kure gatoya kugira ngo urebe neza ibyo uri kunyuramo. Ikindi kintu cyo gukora ni ugushaka inkunga y'abantu baba inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se abandi bantu b'ingenzi kuri wowe. Burya ibitekerezo by'inshuti n'imiryango ndetse yewe n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe bituma ubona ibindi bice by'umubano bikakurinda kubogama ukareba iby'ukuri. Ikindi kintu cy'ingenzi, hagaciro ibyiyumviro byawe. Shyira imbere inyungu zawe, ujye uhora wita cyane ku buzima bwawe bwiza ndetse niba bishoboka ushyireho imbibi zigaragaza ibikwiye kwihanganirwa ndetse n'ibidakwiye kwihanganirwa. Ikindi kintu cy'ingenzi hano, garagaza ibimenyetso by'imyitwarire idakwiye umukunzi wawe ari kugaragaza. Iyo ubona ko umukunzi wawe agucunaguza cyangwa se nyine anyuranya n'ibyo usanzwe uzi mbese uko mwari musanzwe mubana neza, gerageza kubyitaho udatinze ndetse yewe unabimugaragarize kugira ngo mugire icyo mubikoraho nk'abakundana. Ndimo gana ku musozo w'iki kiganiro. Buri wese afite uburenganzira bwo kugira umubano utuma yiyumva neza kandi nyine hashima hari. Niba usanga rero wibona mu mubano w'abantu bafite imyitwarire ya narcissism, kuko twabibonye irangwa no kwiyemera, guhonyora abandi ndetse no kudaha agaciro abandi, bifate nk'ukuri, usubize amaso inyuma, wongere wibuke ko kugenzura ibyifuzo byawe ndetse no kubyitaho ari ingenzi cyane mu mubano mwiza, ukagira ubuzima bwiza. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ikiganiro tubategurira hano kuri M250 TV tukakibagezaho buri munsi. Niba wadukunze, kura like, kura subscribe kandi kugira ngo ujye ukurikirana ibyo tubagezaho uko tubishyizeho, tukibishyiraho mbese ujye uhita ubibona. Dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Uba ukeneye kuvugana n'inzobere, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi. Njye wakusanyirije iki kiganiro kandi wakibagezagaho, ndi Muhire Psychologist, naho utamukira ikiganiro.